icyaha gikomeye Nkubiri yakoze kirenze jenoside ku buryo arwarira muri gereza kugeraho abikwa. Icyo cyaha ni ikihe kitabwirwa Abanyarwanda? Mpereye rero kuri ibyo ngibyo, ikibazo cya Nkubiri ndakibona no mu yindi ndorerwamo nayo wakomojeho, ndakibona mu ndorerwamo y'ibyo tumenyereye. Ikibazo cya Nkubiri cyiza Rwigara ariho, Rwabukamba ariho, Makuza ariho, Mirima ariho, Kizito ariho n'abandi, yenda twari kuvuga tuti ari mu kaga ariko ahari kazashira. Ariko duhere kuri ibyo byose twabonye, turibaza niba cya kindi wise trend nawe azakirokoka. Kifuza ni iki? Niba leta nta kihishe, usibye no kurengera kurengera ubuzima bwa Nkubiri, leta ubwayo yo yakwirengeye igashyira ibintu mu mucyo, iyi dosiye ikayivaho. Ushidikanya niba Nkubiri ariho cyangwa atariho, niba arembye cyangwa atarembye, afite uburenganzira bwo gushidikanya ndetse afite n'impamvu n'uburenganzira bwo kubikora no gutakamba. Duhereye kuri ibi byose wavuze, uburenganzira bwo gutakamba cyangwa gusaba ikibiki bwumvikane neza. Niyo nabikora, niyo wabikora, abo muri familie ye hafi bacecetse, ntibitubuze uburenganzira bwo kubikora. Umuntu si uw'umuntu, umuntu ntabwo ari umutungo. Iyi telefone ndi kuvugiraho ni iyanjye, nibwo mfite abo tuyisangiye, ariko nshobora kuvuga nti ngiye kuyimena, narayishyuye nkayimena, ntabaza kubifungira. Ariko umuntu, ikiremwa muntu, ntabwo gishobora kuba ini propriety ukoresha ikindi kintu cyangwa unyuraho ngo ugere ku kindi kintu. Nibyo muri filozofi bavuga ko l'être humain est une valeur est une fin en soi. Ntushobora kumugira moyen, ntushobora kumugira iteme ngo ugere ku yindi finality. Ibyo rero ni nabyo biha umuntu uwo ari we wese uburenganzira bwo kubariza undi, igihe uburenganzira bwe nk'umuntu burenganijwe. Ahangaha Jean Paul, njye ndagerageza gushyira mu mutima wanjye ko Nkubiri ariho kandi azoroherwa akava mu munyururu. Ibyo ni byo mutima wanjye wifuza. Ariko ndibaza, ejo bundi twumvise ngo Nkubiri yashizemo umwuka, leta itarigeze izana wa mucyo uzana ibimenyetso bigaragara yuko Nkubiri ariho, ibyo bintu byazafatwa gute uretse gufatwa nk'amacenga cyangwa se bya bindi mu mvugo y'ubu numva bita ngo tekinika rishyira umuntu muri gereza nta buzima afite, bigakomeza bigakinirwaho ikinamico nyuma bikazagaragara ariko utamenye nyakuri ngo ese byabaye ryari umucyo. Kandi simbona icyo bitwaye leta kuhashyira umucyo, simbona icyo bitwaye leta kureka Nkubiri akagenda akivuza. Ye baratubwiye ngo nawe baramuvura, ariko nta wamuvuza kurusha abe, si uburyo babuze, si uburyo abuze ngo batubwire ko ahari ari havurwa kurushaho bakamujyanye kwivuza. Ngaruke rero kuri cya kindi wavuga gutese, urabona bizagenda gute, ese ahari yo abantu ntibakeka ko birangiriye ahabwo niho wazanyemo ibya Kizito. Jean Paul, hari ibintu ubwo navugaga ku bandi
navugaga ku bandi kuko icyo kintu iyo kimaze kugaragara ugatangira ureba ku murongo uvuga ati haba havuyeho kanaka abantu bakarira bakihanagura hashira igihe amezi angahe batangiye gusubiza ubuzima busangiye gusubirana undi akabaragiye kandi bigakorwa mu buryo busa naho nakwita systematic mbese ukabona ko hari icyo kintu kitari nta feririmo kandi buri gihe nyuma y'igihe runaka ukabona ko koko umuntu undi n'uyu munsi nkaba ntinya ko hari bamwe ndetse bamwe batangiye kubivuga batangiye kubyandika bati baruzirare nibo batahiwe ibyo iyo nama message yagiye avuga ati n'abandi nabo barakurikira ngero nkibaza nyine ko icyo nabivugiraga nuko nta nubwo bitwara n'igihe kinini ukibaza ko ubu nk'abantu babacika cumu bamwe cyane cyane nk'uko nabivuze bari influential mu gihugu bareba iyi trend nabo ejo bundi baravuga bati ese ubu noneho ko nkubiri we asa n'uruva mu kibuga avuye mu kibuga ninde uri bukurikire kuko nta sinyo yo guhagarara ihari iyo uteranije ibyo bimenyetso byose uvuze ukareba abo twagiye tubura bose biraruhije kutabibonamo trend biraruhije kandi nk'uko ubivuga usigaye kuvuga ati yenda ubutaha ni njyewe none se niba Kizito anyura aha akagenda ari we twitaga ko twabonaga ko ari le meilleur des meilleurs wowe undi w'umuntu usanzwe we yaba yishingikirije kuki cyumva bitazamugeraho biraruhije kugira ngo iyo trend ntuyibone mu byo tubona cyane cyane iyo bidahagarara kandi nta n'ubidusobanurira leta itubwira ko yaje kubera ibyadukorerwaga ntabwo ari byo nyihimbira nibyo yije bivuga ko yaje guhagarika jenoside ko yaje gukuraho akarengane kari mu gihugu ubusa aka karengane kari gukorwa aba bantu tugenda tubura barabura kubera iki ibyo bintu ntitubisobanurirwe niba nta bisobanuro bihari nibihagarare igihe cyose bitazahagarara ntabwo bizarangirira tuzakomeza tubivuge tuzakomeza dushake ku buryo bwacu ibisubizo tugomba kubiha kamere muntu uri kumeza aho udafite igisubizo uragishaka iyicwa rya Kizito ryafunguye abantu amaso ku kigero kirekire cyane utagatekereza umuntu wishe Kizito yumvise ahari ko ari nko gufata agatebo k'imbuto za kameze ukazijugunya ahantu ukazitaba ariko habaye reverse ahubwo barazinyanyagije zizamera rero hose wavuze igihembo yahawe kiriya ahubwo igihe navuga ni ikibanje n'ibindi bizaza Kizito aravugwa ku isi hose muri ayitinge mbona amatisheti yanditseho Kizito Mihigo ejo bundi nahoze numva abarusiya baririmba indirimbo za Kizito Mihigo mu Rwanda haraba irushanwa ku ndirimbo za Kizito Mihigo ukabona abana bari kuziririmba bari mu Rwanda n'ubwiyo tereri batayiyobewe Kizito ni urumuri rudapfukiranwa kandi hari icyo wigeze gukomeza utesa abantu ntibashaka kubibwira ngo hashize amezi icyenda birangirira ntabwo birangirira Kizito yarahemukiwe yakorewe itotezwa imyaka irenga itandatu birazwi yarabyanditse yarabivuze kandi n'ibyo atanditse ntabwo byaberaga ahantu hatagira amaso abantu barabibonaga ibyo bintu ntabwo bizibagirana Kizito iryo totezwa yakorewe ryabayemo amakinamico menshi ndetse ahubwo twagombye kujya dufata umwanya tukayasesengura agashyirwa ahagaragara kubera ko ukwicwa kwe
bisa nkaho ari ikintu kigaragara cyane ku buryo bituma abantu badatekereza amakinamico abiri inyuma, ariko arahari menshi cyane, haba ku ifatwa rye rya mbere n'ibyabikurikiye, haba ku ifatwa rye rya kabiri n'ibyabikurikiye. Ibyo byose ni ibintu twagombye gufata umwanya tukabishakira uburyo, tukajya duhora tubitekereza bigashyirwa ku murongo bikandikwa. Kizito nta butabera yigeze abona. Kumuhoza mu magambo, guhora dutekereza urupfu rwa Kizito no gufata ingamba kugira ngo Kizito azahabwe ubutabera, haba ubutabera bwo mu ngiko, haba ndetse n'ubutabera symbolique. Ntahore yanduzwa ngo umurage we umurage w'umuntu ruvumwa. Ubwo butabera tugomba kubuharanira kandi bukabaho, kandi numva buzabaho byatinda byatebuka. Ndumva ari cyo nasorezaho. Dr. Philippe Basabose, twari kumwe muri ikiganiro kandi ndagira ngo nongere ngushimire kuba wigomwe aka kanya. Ibibazo bishingiye kuri iri totezwa ntabwo